Mose mukunzi wa Technology TV official. Nge ni menshi nge David iyi ni Technology TV official. Jya kuri YouTube wandikemo ngo Technology TV official, wandikemo Technology usigemo umwanya, wandike TV usigemo umwanya, wandike official. Iyi ni part 2 y'uburyo wakorera amafaranga online Ntamashuri Ufite. Nta kindi kintu bigusabye, bitagusabye kuba ufite andi mafaranga yo kwinjira, ari ubuntu gusa. Ukareba ifoto, ukareba video, ugatombora, maze nawe ugakorera amafaranga. Twagiye kuri Play Store hanyuma wandikemo ngo clip crap. Numara kubyandikamo ibyo ngibyo, numara kwandikamo gakeka ari ngiyi ngiyi turimo turayireba imbere yacu, muraza kwihanganira uburyo biraza kugenda. Iyi video yakozwe nyine mu buryo bitugoye cyane, kuko nari nabwiye ko nzabazana ikindi gice cya kabiri nk'uko hari igice cya gatatu nanyoye. Rero network zirahita tubane nkeya, ariko muze kubyihanganira mfashe urebe video yose irangize. Njyewe naramaze kuyesitara, ariko nuko icyo bashaka ari ukugira muri update. Nawe rero urakora insitara, nyuma yo kuyesitara uyishyiremo. Njyewe icyo ngiye gukora, ntabwo ngiye kuyesitara ahubwo ngiye kuyi updatinga, ngiye gukora update. Ndakeka uri kuhawe na rero mukunzi wa Technology TV official. Iyi channel yacu ni channel icaho filimi nyarwanda, comedy, ibyamamare, amakuru ya entertainment ndetse n'ikoranabuhanga, aribyo ndi kubagezaho aya masaha. Ya rero niba udukunda koko bya nyabyo, kora subscribe, itukora no ku nzogera, akamenyetso kari buze hirya ya subscribers kameze nk'inzogera. Numara kugakoraho igihe cyose dukize ikiganiro, igihe cyose tushyizeho uhita ukibona ako kanya. Rero niba udukunda koko, kora subscribe. Nge ni Message David, reka twikomereze. Twari downloadinze cyangwa njyewe nakoze icyo bita update. Update turategereza ababwiye ngo network ziri tubane nkeya, ariko twibuze kubigenderamo neza. Ndakeka igiye gutangira, yatangiye, turayitegereza. Icyo turimo turakora ni ugutegereza iyi ngiyi aho igeze hose, ariko uze kumfasha urangize iyi video rwose. Kandi ikindi meza neza ko ndi kumwe n'abantu baranyakira bakamubwira. Hari abantu benshi banyandikira kuri WhatsApp, ariko icyo nshaka mujye munyandikira nuko mutambona comment ako kanya. Kandi nanyandikiye muri comment mpita menya ko hari umuntu turi kumwe rwose, hari umuntu uri kumwe urimo urareba video rusange. Kandi wowe nawe warebye wakoze subscribe cyangwa uhita ubona video zanjye ko nashyize, uhita ubona ko nashyizeho video ubwo wakoze subscribers, ndagushimiye cyane. Wowe uhita ureba video zanjye udakuye linki mu magurupe, ahubwo ukayireba kuko wakoze subscribe ndetse unabikunda, ni ukuri ndagushimiye cyane. Ahangaha turi rero ni kuri clip crabs, ni app itanga amafaranga. Uko urebye video nabonyemo harimo na tombora, harimo tombora nyinshi cyane rwose. Iyo utomboye idolari zeru n'igice, idolari zeru n'igice rimwe, idolari rimwe n'igice n'ibice bitanu, atatu ngo nyine ndakeka mubizi neza ukuntu idolari rimwe rivunjwa mu manyarwanda nyine. Iyi nuza iyi video ntago ireba abanyarwanda gusa, ahubwo irareba abantu bose bari mu isi cyangwa bari mu isi yose.
bose nibo iyi video bareba. Ndabona byakunze reka dukande open. Tumara kwikandira open turahita twigira kuri application yacu twinjiremo twakanze open. Ok, nababwiye ngo muraza kwihanganira uburyo bibuze kugenda. Ahangaha icyo turakanda ni kuri ubwo continue with the Google. Iyi continue with the Google niyo tugiye gukandaho mu kanya gato cyane. Biragenda gake gake ariko mumfashe urebe video yanjye uyirangize. Kandi ni ukuri niba ukeneye gukoresha internet y'ubuntu nanone hari uburyo waba wibera mu rugo, akazi kenshi ugakorera mu rugo, hari uburyo wakora wifi mu rugo, ugakora wifi mu rugo rwawe, cyangwa nanone ukikorera interineti y'ubuntu ukazaza uyigendana. Mbese ni imibare bimeze. Nasanze abantu benshi ya video, abantu benshi byarakunze, bamwe baranshimira kavuga ngo mva kumusarika tukugurira icyayi twese wakoze umuti, abandi bakavuga ngo byaranze shanu kuri ntago mwandenganya kuko nabonye bikunda kuri telefoni nkeya. Niriya wifi y'ubuntu nayo naho nabonye bikunda ntago ari ijana ku ijana kuri telefoni zose. Hari telefoni bikunda ahandi bikanga. Rero niba hari ikibazo ufite kuri video ujye utwandikira ubitubwire. Tugiye gukanda kuri continue with the Google, nitumara gukandaho turahita batugeza ku ma email yose. Nimba ufite email imwe niyo bari buguhe, nimba ufite email ebyiri niyo bari buguhe ngo uhitemo. Njye mfite izi eshatu zose, email eshatu zose agiye kuri kuzibona. Ndakanda kuri nshaka gukoresha ndetse indi minsi abubakare niyo ngiye gukoresha. Noneho ukuntu bigiye kugenda reka nkandeho, nimara gukandaho noneho ndategereza akanya gato. Ariko hari video ugiye gusohoka mu kanya gato ijyanye n'ubuzima, ni filimi nyarwanda. Ndakwinginze ukore subscribe kugira ngo filime ntigucike. Ntigucike rwose, ibintu byinshi birimo biraba mu ngo zitandukanye. Kugira ngo nawe iyo video itaza kugucika ijyanye n'ubuzima, ijyanye n'ubuzima rwose. Rero niba udukunda kora subscribe, hagana hitamo imeri cyangwa igitsina mugabo amazina David ifoto asigaye guhitamo ifoto. Noneho mu guhitamo amafoto hano harimo sinjabushya ifoto yanjye, reka mpitemo kuri utu tuntu turanga hanyine. Mbese hari amafoto bashyiraho ubwabo njya kuyikoraho n'umugore y'abantu n'umutungo ushyiraho iyo ushatse, reka njyewe nshyireho ngiyi wenda. Ok, reka ngire next hano harimo uratubwira ngo duhitemo bangu select the content yawe interested, mbese hitamo izo wemera. Reka muri izi zose ugiye kuri kubona ari kutubwira ngo duhitemo izo twebwe twemera. Hari food, fun, music, ubumenyi, history, fashion, art, news, and technology, family, sport, mathematics, move twebwe kandi turimo tekinoloji, fashoni, niyuzi, ubu hasigaye bibiri kirimo fani na muzike. Ariko fashoni reka nyikuremo
kugira ngo nshyiremo umwuka. Ikareka next kandi next kugira ngo ukene neza umbabwire yifite ntabwo ndashaka itinda itewe ndashaka kubasobanya birambutse umbabarire kwifite igiye gutinda ariko byose biri bigende neza reba video yose irangiza icyo ni cyo ngusabye. Ahangaha twamaze kuyigeraho hari utuntu tugira kuri dutanu agakambere gasobanuye ko hari utuba dusaba amafaranga tuzaje tubona amavideo amafoto ibintu bibyo ngibyo aga kabiri nagara k'ingenzi aka gatatu ubwo aka gatatu akaba katugiyeho sori utungutu ntago ari utw'ingenzi kandi nakabibasobanuriye. Hari iby'ingenzi ibi ngibi ntabwo ibi ari iby'ingenzi ibi ngibi ntabwo ari iby'ingenzi rwose reka tuyivemo iyi ngiyi ko wapi reka twikomereze ahubwo komeze aha dore ukuntu tugiye kugenda twikande kuri aka kantu ka gatatu karimo hagati y'utundi twose niko nshaka ko dukandaho kuri aka kantu karimo aha dore hejuru ya mutombora kugira ngo twandike open dukandeho turebe amafaranga tubona ikimara kujyaho batagwa urabona ko amaruza amakoyinisi mirongo ine na mirongo ine nimba ari magana ane mirongo irindwi n'abiri bahise bayaduha katuveho tugiye kuvaho nitumara kuvaho sorry gato ndakeka noneho tugiye kwivamo twavuyemo okay ubona ko ayo tubonye nyine aka kanya nayo ngo duhise tubona reka tuveho dusohoke twereke indi tombora dore aho hasi hari akantu k'ikaraga ako kariho rimwe akantu kandiho nako akantu kameze nk'ikizeru kamwe kandiho kamwe kameze buri munsi wasanga amafaranga kari akantu k'ikaraze amafaranga ukaguye umwe yose bahita bayaguha okay reka dutangire noneho kagiye gutangira k'ikarage kamure katangiye kubera ko kaguye muri zeru n'ibice icumi amadorari zeru n'ibice icumi niho kaguye kandi urabona hasi hariho zeru idorari n'ibice zeru amadorari atatu rero biterwa n'aho kaguye dore dufite amakuru y'ibihumbi mirongo ine na
ndakeka byose uri kubibona noneho nkuko ugenda urebye video rero byose ibintu bigenda neza binjiza amafaranga. Ok, reka mbasezereho rero, njyewe ndabakunda cyane, njye nitwa Mr. David, reka tuzasubira ubutaha. Ciao ciao.